utarajya kuri Jennifer Bria ndashaka kubanza kubabwira aka kantu katarya kumye kameze nk'urukwi akagasurubende gakanura nk'inturumyi gakanura nk'inturo yo mu rubingo aka kamabingo kamajiga kiminkanyari ngira ngo yatembye hose mumubwire muti cira birarura uzakoreshe bene wanyu nyagukorerwa amabuye ubanza unature umva amata ntasabwa hakombwaji wowe Ezekiel we amata ntasabwa hakombwa n'uwatemba ntiyatembera iwawe ubwawe ntiwihagije warumye umeze nk'urukwi n'igiti cyakubiswe n'inkuba Ezekiel ndashaka kukumenyesha ikintu kimwe ukuntu tumuka ivumbi byonyine nabuze n'ahantu twahurira kuko nta na hamwe ntaho kuko n'abandi byibura ndababona bari mu mahoteli meza bagiye kuganira n'abantu ariko we waganira nande mu by'ukuri warumye umva uravuvuka nta n'utuvuta two kwisiga banza ushake hari ijambo ry'Imana ravuga ngo dore nakugira inama isumba izindi buretse umva niba banze umva uretse no kuba wahanurira abantu rwose dore ndakugira inama isumba izindi nka rya jambo ry'Imana ngo ngwino nkureho izahabu yatunganijwe ngo kandi unkureho umwenda wera cyane ngo nguhe n'umuti wo gusiga ku maso wagasaza we jewe ntabyo ufite nagwa kuko sinabiguha aho kubiguha nabita muri toilette umva shaka wibanze urye unywe wihaze mu biribwa ku buryo uzajya uvuga ukabona uratemba itoto warumye urenda kugwa uri kumva wagasaza we mbere yo kuvuga ngo wadukoresha nyagukorerwa amabuye we umupfu ntiyumva umuruho koko aka kanya upfuye uranutse buhindukiye nibo banyoherereje ikiganiro cyabo ngo bakoze ngo barimo baravuga ngo mu kwa 7 nako ngo mu kwa 8 cyangwa mu kwa 9 nta kintu waba uriya ngo ni Pastor Claude mama uriya ngo ni Pastor Claude mama we nabari watega iminsi kuko nyina yirirwa hingira inote y'igihumbi buretse ndaje sa ibyo nzabakora ntago mubizi Pastor Claude urirwa wayura wowe wirirwa wasa muvuga urwanga rwakurenze wangegera we wowe ntuzi ko ujya gucisha muri Tanzania ntago ibyo byose wabyivugiye nyagumva rero uzabicishe bijye kwa nyoko n'ubundi yarapfuye kuko yirirwa hingira inote y'igihumbi buretse gato yavuze yuko ngo ibyo binazanterereza mu kwa 8 cyangwa mu kwa 9 ngo nta wundi muntu ngo uzansengera ngo bikunde ngo nta n'umuvuzi uzankora ngo bikunde ngo kereka ngo karagiye kwizishinya amata kuko niho gashoboye kuba kakwishyura kuko sinzi simanyeki ariko reka nkubwire Bria nunataka umutwe nzatsa imodoka koroda zambona buretse gato amaguru umva ntacyo uzaba kuko amaguru yava kugushyingura yamusubizayo niba Vava yaragize gutya akarinda umuryango w'itangazamakuru akarinda umuryango w'itangazamakuru akavuga ati njye abo bana muvuga nabyo nzi bitewe n'umutekano w'abana be ubu se we ko yaza akabiyereka ntabwo mumuhuye n'ibirangiye none washakaga ngo azababwira yuko afite n'abana nabo mugende mubamukurikije guys none abana birabaye baragiye aho kugira ngo byibuze bakore iyo fundraising bavuge ati Vava yaduhaye ibiganiro yaduhesheje views reka tugire gutya dufata amafaranga tuyakoteze tugure izo hene 3 tuzijyane mu cyaro zirera uwo mwana ahubwo none Claude yazanye campaign ivuga ngo abo bana turabwirwa n'iki karaba Vava ko Vava yagiye akina amaprank menshi turabwirwa n'iki karaba Vava guys nagakinirweho nagakubitwe n'inkuba fire tujya tugirana inama rwose Ezekiel nubwo turi gutera brage gutya twisekera ariko Ezekiel uba wisebeje nawe ubwawe bira bintu wari wabona Claude abikora wari wabona Claude yazanye brosada kibrosereza imbere y'abantu oya Claude ako kantu ntiyagakora none se ubwo Brian niza nkavuga ngo Ezekiel ndabizi wambara box icitse mu kibuno uzajya kugura boxer uzana urangiza ubwire ngo Claude ngo fata video hanyuma ukuremo imyenda yose wambara indi boxer tubirebe nivuga ngo nago wogosha isya uzajya kugura jirete wogoshere imbere ya kamera tukubone ngo kubera uri guhangana na reba ibintu uri gukora wibuke ko ufite umuryango ejo famille yawe iri kubireba hari abantu bo kwa nyoko bukara abantu kwa so bukara abantu biwanyu bari bubirebe ni wowe useba uri no gusebya umugore wawe
iyi live abari codinga mu yirikodinge mbere na mbere yuko ngira ikintu cyose mvuga sibyo. Claude yavuze uraza kubiplenga ko nabikoresha kugira ngo uze kubyumvisha abantu. Yavuze yuko ngo mu kwezi kwa munani no kwa cyenda ngampaye amezi abiri ngo kuba nanjye ari ikintu cyambayeho. Nibo bazi uburyo bagenje dore imbogo, nibo bazi ibyo bamukoze. Nanjye rero yavuze ko mu kwa karindwi mu kwa munani cyangwa mu kwa cyenda ngo ari ikintu kizambaho. Mbaye mbivuze ndishinganishije kubatura Rwanda, ndishinganishije muri ribu, ndishinganishije nintaka n'umutwe. Nimwumva ngo ukwa munani cyangwa ukwa cyenda natatse no mu nda muzamenye yuko ari Claude ubikoze cyane rwose. Umva ndabibabwiye ngo nina narwara n'umutwe nkumva uri kundya, ibyo bintu muzabibaze Claude. Ningira icyomba mu kwa munani cyangwa mu kwa cyenda nkagira icyomba, ibyo bintu Claude azabibazwe. Mbaye nishinganishije hakiri kare mbere yo gutangira ikiganiro. Ibyo bakoze dore imbogo twarabibonye, aho babanje kumuhirika kwa muganga twarabibonye, barahuhuye, ibyo biragaragaye. None ni ukuvuga ngo nibo bafite ubuzima bwacu mu biganza, bafite uburyo babigenzamo, bafite iyo myuka yabo bakorana nayo ku buryo baza bakagereranya bakavuga ngo uyu muntu mu kwa munani cyangwa mu kwa cyenda ngo hari ikintu kizamubaho. Mbaye mbivuze ku mugaragaro ikintu nzaba, nintaka umutwe, nintaka urwara, nintaka ivi, nintaka iki, ibyo bintu ubuzima bwanjye bwose mbushinganishije mu biganza byo kwa Claude. Niwe wabyivugiye nakuvuga idahiye uri kubirikodinga. Oya ego ko abari kodinga bicaye aha. Ibi bintu ni izere ko biri recorded kugira ngo ikintu cyose nzaba muzongere mugarura no majwi. Ikintu rero gitumye tugaruka kuri live ngiki sibyo mwabantu mwe, reka tuganire twirengagiza ibintu bya social media, twirengagiza ibyuko turi ibyo by'ibiki, reka tujye tuganire nk'abantu 170 mani muri benshi pe sibyo. Nutumva ikintu ko tutacyumva nari buna ufite uburenganzira bwo kucyandika cyangwa ukaza ukanasaba jambo tukarigwa nawe ukavuga uko ubitekereza. Bro njyewe buri wese afite ukuntu aba yaravutse. Nkanjye Brianne ndi muri social media kuko nibyo nashimye, ni nabyo nashatse. Ariko na umwana wanjye na mama wanjye n'abavandimwe banjye ibya social media ntibabizi, nta nubwo babikeneye kubimenya. Impamvu ngenje gukora ino live nabonye ariko Claude we Yesu we mana aravuga umuriro ukaka na n'uyu munota niba umuntu ariko se ubundi banirebye barebye buriya baruva nta n'isoni bafite zo gutinyuka no gufungura umunwa wabo bakavuga akagendera mu kwaha uriya we ngo Ezekiel mba nkubwire wowe banza urebe wikigereranya na Claude. Noneho yagezaho ngo aravuga ngo yaduha akazi, ngo we ngo burango yaba boss akaduha. Ubaye utanazi isabune yagukarabya nguke. Nabonye ngo yazanye ngo korogati ngo n'uburoso ngo kwibrosereza imbere ya kamera. Jya kwa muganga, jya kwa Ale uwoza amenyo ikora amenyo ari hano. Ale muhereza ubufasha, hamagara uriya mugabo ze umuhereza ubufasha. Ngo nago ngo ari pasiteri ngo wabatinganye, ariko sereka njye mbabaze, usibye ko mujya kwitirira umuntu ibintu mudahagaze, reka wenda mbyemere ko ari byo da. Pasiteri ntaha heza sibyo, ahubwo niba uzi yuko uwo muntu akora ibyo bintu by'ingeso mbi, nibaza yuko uyu uri pasiteri umubwira ubutumwa bwiza akihana akava muri icyo gice kibi akaza mu muco muzima. umva uyu witwa Ezekiel rero njyewe mubwira ikintu kimwe. Ezekiel wowe nimba uzi kuri umucanshuro shahu, uzi neza yuko Ezekiel reka tubyemere da. Ezekiel ufite iki mu by'ukuri? Ko n'umuntu ajya avuga ufite iki mbere yuko ujya kubumbura akanwa kawe? Wowe banza wirebe. Kwanza abo ba Claude muvukana bafite iyo batuye, bagira iyo babumva ukuntu bagutuka, wowe uririrwa uhunahuna inyuma yabo n'ubupira umeze nka portemento n'umwenda
uririrwa uhwinina ubushati bwatoye uruhumbu. Ezekiye banza wirebe natwe turebe. Ezekiye banza ushake agasabune ko gukara. dore umugabo babamo uzi ubwenge nuko agera aho ngaho nawe ibintu bakamubaza ibintu byinshi. uno mugabo witwa ngo Pastor Juste ngewe amaje gukora ibintu kabiri. ubwa mbere Rayira avuga ngo nigobe ngo ry'imbwa ngo abari abagabo ngo bafite ngo agaco nako ngo agatimu k'igobe ry'imbwa. uri kumva Juste yagiye yirebera Rayira. uri kumva bariyunga baramutukango wadusuzuguje ngo gute umuntu adutwangura imwe ukajya kwiyunga. undi aravuga ati ariko se tuzahora mu matiku ntabwo umuntu azigera yiyunga n'umuntu ubuzima bukomeze. naranamubonye n'ejo bundi akora ikiganiro aravuga ati Pastor Claude mureke amagambo twakoze ibintu bibi. rero kuba abantu baduhagurukira bakavuga ko twakoze ibintu bibi mwibyanga nimuce bugufi musaba imbabazi. urimo urumva abagira inama ariko banga kumva. nibe nuriya Juste wanamugani singaruye live mu kanya nabonye uyu mugore witwa ngo ni Jennifer yaravuze vavatara. uretse utarajya kuri Jennifer umvaga utarajya kuri Jennifer Bria, ndashaka kubanza kubabwira aka kantu katarya kumye kameze nk'urukwi akagasurubende gakanura nk'inturumyi gakanura nk'inturo yo mu rubingo aka kamabingo kamajiga k'iminkanyari ngira ngo yatembye hose. mumubwire muti cira birarura uzakoreshe bene wanyu nyagukorerwa amabuye ubanza unature. umva amata ntasabwa hakombwaji wowe Ezekiel we amata ntasabwa hakombwa n'uwatemba ntiyatembera iwawe ubwawe ntiwihagije warumye umeze nk'urukwi nk'igiti cyakubiswe n'inkuba. Claude arabasuka Jihad isagiye kandi uri kumva Claude arabashuka ariko reka mbabwize ukuri umwe Ezekiel we rwose usibye kuza kumuvugaho ntago ngewe nakabaye rwose. Ezekiel banza ugenda urya uhage ubanze wumve yuko unariye uriye. niba ufite YouTube channel ugenda amafaranga uri gukuramo y'inyungu ubanze ugenda uhage. genda ubanze urye ubone kuza kuvugana n'abandi bantu bahaze bariye. uwo Claude muvugana nawe ubwo aba yariye urabona mumeze kimwe, urabona mufite umubiri umeze kimwe, urahuhwa n'umuyaga uraho ngaho nawe nuzi ibyo urimo. imibereho yawe ntimeze neza urimo uraza guhangana n'abantu wihangana. ku mbuga nkoranyambaga ntago ari mu kibuga cya rugubi ngo turirukanka turarwana sibyo. wijya gusesengura ngo uri umuhanuzi ihanurira ibyiza. ese ubwo we ntabwo wakihanura utuntu twiza? ihanurira ibiryo ubanza urya uhage, ihanurire aho utuye, ihanurira agasabune keza ubanze woguke, ihanurire aruke kuri Ezekiel rero mu buhanurira uretse ko nabivuze uturitse umutwe abanze yihanurire ibiryo, yihanurire cyane yego yihanurire. namwe bakristo rero mu muyoboka nimubanze mu muhereza ibyo kurya rye abone no kuza afite nakuka kazima. kuko twe umva tukubwire none umva rero nkubwire wo Ezekiel ndashaka kumenyesha ikintu kimwe ukuntu tumuka ivumbi byonyine nabuze n'ahantu twahurira kuko nta na hamwe ntaho kuko nabandi byibura ndababona bari mu mahoteli meza bagiye kuganira n'abantu ariko we waganira nande mu byukuri warumye umva uravuvuka nta n'utuvuta two kwisiga. banza ushake ijambo ry'Imana ravuga ngo dore nakubwira inama isumba izindi. buretse umva niba banze umva uretse no kuba wahanurira abantu rwose dore ndakugira inama isumba izindi nka rya jambo ry'Imana ngo ngwino nkureho izahabu yatunganijwe ngo kandi unkureho umwenda wera cyane ngo nguhe n'umuti wo gusiga ku maso. wagasaza we jewe ntabyo mfite nagwa kuko sinabiguha aho kubiguha nabita muri toilette. umva shaka wibanze urye unywe wihaze mu biribwa ku buryo uzajya uvuga ukabona uratemba itoto warumye urenda kugwa. uri kumva wagasaza we mbere yo kuvuga ngo wadukoresha nyagukorerwa amabuye we
umupfu ntiyumva umuruho koko aka kanya upfuye uranutse nta soni wowe ngo wadukoresha ariko n'abantu babakurikirana n'ibigori murareba mugasanga reka nkubwire amata ntasabwa hakombwa mana y'u Rwanda dore ko ubuzima buhindukiye nibo banyoherereje iki kiganiro cyabo ngo bakoze ngo barimo baravuga ngo mu kwa 7 nako ngo mu kwa 8 cyangwa mu kwa 9 nta kintu waba uriya ngo ni Pastor Claude mama uretse uriya ngo ni Pastor Claude mama we nabari watega iminsi kuko nyina yirirwa hingira inote y'igihumbi buretse ndaje sa ibyo nzabakora ntago mubizi Pastor Claude urirwa wayura wowe wirirwa wasa muvuga urwanga rwakurenze wangegerawe wowe ntuzi ko ujya gucisha muri Tanzania ntago ibyo byose wabyivugiye nyagumva rero uzabicishe bijye kwa nyoko n'ubundi yarapfuye kuko yirirwa hingira inote y'igihumbi buretse gato yavuze ko uzabimvura yavuze yuko ngo ibyo binazanterereza mu kwa 8 cyangwa mu kwa 9 ngo nta wundi muntu ngo uzansengera ngo bikunde ngo nta n'umuvuzi uzankora ngo bikunde ngo kereka ngo bigaye karagiye kwizishinya amata kuko niho gashoboye kuba kakwishyura kuko sinzi simanyeki ariko reka nkubwire Bria ni nunataka umutwe nzatsi imodoka Koroda zambona buretse gato amaguru umva ntacyo uzaba kuko amaguru yava kugushingura yamusubizayo ubwo rero mudategereza ngo ibyo ngibyo hari n'ikintu umuntu na kimwe yabitindaho Korode umva ngo ntacyagira icyaba azagira icyaba nyiragakaba nuko ujya kwikunkumura kuri bafite amakota avamo ipamba ntago bazi n'amakota ya original ahantu aba ntago wakarenga ariko ribu yibibwire ribu uretse se nibyo ribu mwakurikiye bira biganiro naha murakubyumva niyibeshya akagira ikintu aba ubu nzajya nkucekinga buri munota ninumva ngo warwaye n'umutwe muzumva ikiba kuri Korode ejo kuwa gatatu mu gitondo nimbyuka mvuye gukora gahunda zanjye nzaca kuri headquarter ikiganiro cyane kodize genda nyibabwire ni mu kwa 8 no mu kwa 9 ningira ikintu mba umuntu mugomba kubibaza ngo uyu ni Claude cyane rwose ahubwo Claude ahubwo usaba Imana ntazagira n'urwara bitanagutse yego komana mana we kora ufite ibibazo ni Brian nanarwara umutwe byibura bimwe umutwe muvuga ngo umutwe akarwara n'umutwe byibura ibuye ryagaragaye uriya mwana baravuga ngo ni igifu wavuze ko bicisha Tanzania ndakurahiye none niko yivugiye ubwo noneho wagize amahirwe mabi ubivuga hakiri kare ibya dore imbogo byo mwaragiye murabitsima urabitekinika bicamo nkuko wabishakaga ubu rero ngiye noneho wabivugiye ku karubanda nisha ndakubwiye ngo nzagira n'urucakwaha rwanjye rutakara hasi mbira mpango nuguhita ntamusanga muri kagapfu na munenga babinyamata nuriya mugore barindagiranye ubundi ukareba ikiribu biba bigize bitya birabaye mu by'ukuri umuntu niba yatashye yapfuye byarangiye cyane ese birakwiye yuko abantu mukomeza mumukora sorry nari ngiye kuri urabona Jihad wowe twakumenye nka Jihad muri social media sibyo cyane ariko mama wawe afite ubuzima bayemo budafite aho buhuriye na social media barumuna bawe bakuru bawe bafite ubuzima babayemo budafite aho buhuriye na social media sibyo niba Vava yaragize gutya akarinda umuryango w'itangazamakuru akarinda umuryango w'itangazamakuru akavuga ati njye abo bana muvuga nabyo nzi bitewe n'umutekano w'abana be ubu se ko yaje akabiyereka ntago mumuhuye n'ibirangiye none washakaga ngo azababwire yuko afite n'abana nabo mugende mubamukurikije guys none abana birabaye baragiye aho kugira ngo byibuze bakore iyo fundraising bavuge ati Vava yaduhaye ibiganiro yaduhesheje views reka tugire gutya dufata amafaranga tuyakoteze tugure izo hene 3 tuzijyane mu cyaro zirera uwo mwana ahubwo none Claude yazanye campaign ivuga ngo abo bana turabwirwa n'iki karabava ko Vava yagiye akina amapranka menshi turabwirwa n'iki karabava guys nagakinirweho nagakubitwe n'inkuba fire ibaze ngo turabwirwa n'iki none se murashaka bafate DNA z'umurambo yegura none se ahubwo abo bana Claude ko batakureba wareza bawe nyabusa basaba Vava diaspora
ubwa mbere mwarabanje muravuga ngo abadiaspora bagiye gukiza Vava Yego sha ntibamukishije mutuma batamufasha. yego none n'ubu ngubu murimo muravuga ngo abo bana ngo twabwirwa n'iki n'uwo Jennifer warabyaye uko njya kumva mu kiganiro nawe ufite abana uyu munsi umuntu arabyara kurera bikanga akarererwa na rubanda urimo urumva aho kugira ngo mufate izo cano zose mwamukoresheje muvuga ati reka tugure amahene 3 cyangwa amahene 5 utege ayo wenda jihadi buriya biragora guhora uha umuntu ejo ukamuha n'ejo ukamuha uyu munsi ukamuha 5 ejo ukamuha 10 umugeraho ukarambirwa sibyo ariko kwibuza aho bagashyize hamwe bafate bavuge ati reka twebwe ririya vumbi ryo ngo Ezekiyeli ryo sinzi ko ryabona n'ikintu ryashyiraho ariko byibuza Claude nk'ubakuriye nk'ukuriye iryo gobe uri kumva avuga ati nge harya ngo ni ukuriye iryo gobe ry'imbwa ngo Rayira yavuze ariko Rayira buriya yari yarebye kure burya ko nabonye harimo n'imbeba z'imishushwera mwongeramo n'imbeba z'imishushwera oya baranaga ari igobe pe ry'imbwa imbwa oya ni mugereranye n'ibintu by'amafuti ntimugafate imbwa reka ariko usuriya mukobwa we ko yarengereye yarabubashye bikomeye abita imbwa we n'imbwa zirinda umuntu nabonye harimo utuntu twumye oya n'imbeba z'imishushwe oya Ezekiyeli niba uri umuhanuzi nk'uko bivuga burangewe ntekereza yuko iyo uri umuhanuzi ntabwo wijya guhanurira abandi ngo Imana ngo nibaha amazu meza ngo ibahinge ibiki niyihanurire rwose ihera ku biryo ihanurire no gushinyagurira abantu ntabwo numvise nawe ngo ufite umwana none se amafaranga bari guhereza bari kufashisha abana ba Dorimbogo nibatayabahereza aragaruka iwawe arafasha abana bawe yegora oya yawe turamuzaho mukanya nukuri mureke mbabwize ukuri mwabantu mujye munabagira inama numva nta munyangire muri iyi mihanda ariko mujye mureka imitima mibi umwe mufite urwango rundi ku buryo mushobora no guca umuntu icyaho mukaba mwana mwica barapanga amafaranga ngo y'abadiaspora se ayo mafaranga y'abadiaspora ashaka ko aribo bayakorera kandi bakaba bayatangana umutima wabo mwabaretse mwebwe ko muri ingegera hano hari umuntu wanditse atese ubundi diaspora twabatumye kumenya abo dufasha suko yegura mwacunganye n'imifuka yanyu uyimuweza amafaranga yabo ko aribo bagiye nabo bayaha nabo batayaha kandi burya utanga abatanga kuko afite icyo yisigarije ntabwo yatanga n'ubuzima bwe bwose ngo abutange sibyo ariko mwiza no kwangisha abantu mwebwe na Jennifer mwiza kuvuga ngo ntabwo ngo turi shoka abana bahari nta soni kandi abana bahari bigaragara mwangisha abantu gutanga ubufasha ibi bintu ni mutabivugaho ngo mubivuge ndabizi neza yuko bizarangira yibagiranye n'abo bana be bikibagirana umuntu yapfuye abapfuye bakaruha n'inzara ikabica maskini yo biba birangiye cyokora mureke mbabwire mbashimire YouTube yitwa Urugendo TV man mwarakoze nukuri mwarakoze ibyo mwari mushoboye rwose Imana izabaho umugisha Urugendo TV niho twanakuraga amakuru y'abari abantu batwapudetinga nabo bazanye bari abana gutyo na gutyo mwarakoze pe hari umuntu nagiye kumva numva bawundi ujwigiye ngo none se ngo nuko uramwibuka sinshaka kumuvuga izina sinshaka atankomerekereza akanwa wa mugore uvugira inyuma ya kamera nuko rero Vava yego Vava arimo arakora ikiganiro Vava uwo mugore witwa ngo ni Jennifer mbere yuko Vava yitaba Imana yakoze ikiganiro avuga ngo ngiye ngo muri kumbwira ngo Vava ngarinda gupfa ngo muzambwire mugurire isanduku imagine Yesu we none hapfiriye arimo aravuga ngo Vava namukundaga ariko we musonze muyiheva erega nanjye ndabizi ko ntari shyashya yego Brian ntago ndi shyashya pe nta muntu rwose uri shyashya reka tubyemere ariko reka mbabaze ubwo izo mbaraga muzivana ariko ibyo bintu nge bitaramba
ka Ezekiyeli karangije karavuga ngo ntabwo ngewe ngo ndi umugabo ngo w'imbwakazi ngo zibwegetse, ubwo yavugaga ngo je aratwite ngo izina ry'Imana mbura umwana wanjye yes we ngo niba ngo yaravuze ngo turiga baryibwa ngo ngewe ngo ntabwo ngo ndi imbwa ngo y'imbwakazi bwegetse. Ibaze umuntu w'umubyeyi utwite uri kumva uwareze Kiyeli ubivuga mumbabare Imana izambare buri muntu urangaza abashe kureba uwo muntu witwa Ezekiyeli n'umusigati ugenda gutya ntiwanamuryamo n'intama imwe ntiyana umva yewe ngo noneho ngo yavuze ngo ngiye ngo Brian ngahita avanga ku kagabo ngo naramusa yabanje kuvuga kuri Rayira ngo ngiye umuntu ngo naramusaba ngo ubwo busabwe ngo ni igitsina wowe urabona weho Rayira nubwo yaba ari wowe mugabo usigaye mu iki gihugu wenyine Ezekiyeli urareba ukabona Rayira kuko yaza agatinyuka akazangaje gusaba wowe. Nta munsi n'umwe perezida atabica ku mayange avuga ati mureke amagambo mukora ibikorwa, sibyo? Nta munsi ibyo bintu batabivuga, batadutoza gukora tukagabanya amagambo tukajya mu kazi tugakora, sibyo? Niba wenda YouTube ariyo mwagize akazi fine, nabyo ni byiza kubera yuko YouTube uza gukora ibiganiro ikabishyura. Janine Chérie ça va Sibyo, ibyo ni byiza cyane, ariko se byibuza murimo muravugaho ibintu byubaka abanyarwanda cyangwa muri kuvuga ibintu bisenya abanyarwanda? ngewe urashesheje ngo ukuntu yavuze ko afite 300,000 mu mezi 3 akaba ari kujya kwikirigita, ariko ntiwikirigita kintu ngo nabakoresha gakorerwa umva ahantu ubwenge bwe bugarukiye. Ngumva ngo hari igihe Imana yazangirira neza ngo izo YouTube channel ngo bakora ngo zikagwa ngo iyange ikazamuka ngo bagashaka yuko ngo amazina yabo aca kuri YouTube, tayari ugitekereza yuko ibyo abandi bigomba kugwa kugira ngo ibyo bizamuke ucishamo umurongo kikatsa imodoka. Ibi byo ndimo birikodinga byo reka mbimubwire gahoro. Claude abamajije kurya urukumva amajije gushyiramo kayisanse mu modoka ukajya amaze no kunywa kabyeri ameze neza ukajya kumubwira bwera inyuma wakinwe dore inzoga mwe muzize vuba iyo unyweye inzoga utagiye no gupfura ukumva ujye ubanza urye kandi ikindi muri ino minsi ujye urya ibintu birimo inyama kugira ngo bibanze bikomeze amagufa. turakurabuye wa kintu nimba utanafite ubushobozi ugenda wiyandikishe kuri busheri yawe tujye tukwishyurira inyama za buri munsi urya ikiro ni 5,000 buri munsi kila siku. Ikindi kandi biriya bintu barabivura, ibi bintu bimaze nk'imyaka nk'ibiri mbivuga, biriya bintu uvuga amacacu akaguma ataruka, biriya ni biterwa urabona kubera ufite amenyo y'impingikirane. Ibyo kandi nabyo barabivura. Hano hari umudokiteri witwa Ale afite ivuriro hariya ku Gisozi rivura amenyo kubera ufite amenyo y'impingikirane menshi, niyo mpamvu ukunda kuvuga amacancwe ukabona ari guca imbere ya kamera ari gucirikana ukagira ngo ni rozwari bakometse mu nyinya. Rero ujye ugira gutya uri kumva uzagire gutya ngewe okay Ezekiyeli nzakurihira kwa Alain uri inshuti yanjye urabizi mbabara Ezekiyeli azaza umukorera amenyo amafaranga n'injye gosha uri muraza ukicara ukavuga ngo uri muri bro none umva ukuntu tayito yavugaga ngo Ezekiyeli yibroshe Brian uranyibroshe asanye ndi korogati umva ubwenge bucyo ugira nge ndi korogati akwiboroshe waranyibroshe ubwenge buke bagira. Mujye munareba na content zanyu murebe na types mwandiko munakurure n'abakiriya muve muri ubwo bugoryi. Niba reka mbabwire dore turaha ngaha nimba babana ari abantu b'abagabo bakaba bashaka kutwereka ko ari abagabo nibagira ikintu bakora kuri barabana ba dore imbogo bakore neza tubareba ngaho se oya ntacyo none se baragikora kandi nabo ubwabo ntacyo bikoreye. Ariko se Ezekiyeli aratanga iki nagira aho yitara Ezekiyeli reba ahantu babaga ihene cyangwa inka bagutegera amaraso umwe amaraso y'ihene bagukorera ikiremve ukinywe ukirye plito urebe ko wazana ubuyanja warumye warukwiwe. Ikiremve ngo kirazanzamura abantu bishwa na bwaki cyamuzanzamura kuko afite ahubwo ntarwaye bwake gusa arwaye kwa sharukoro. Hari indwara twigaga yitwa ngo kwa sharukoro igenda ikazingamisha umuntu nashaka ahantu hari ahubwo bakumere n'amaraso y'ingurube uyanywe
uza n'ubuyanja nda bayagukoremo ikirenze urebe ko wasa n'ubuyanja. urimo uraza gukinira ku bantu umuntu aba amajije kwirira amajije kwihagira aho ngaho Claude arimo aragusuka akujyana ngo mu buganiro utariye wowe mu rugo. Ariko sha Rayira ndibaza yaranabyaye sha Brian ntumumurenganye nyine oya ngende kuvuga icyo nari kuvuga ndi gukubwira Rayira niwe uri ufite umukozi no ubuza amabi menshi yiwe niwe muntu wa mbere wari kuza akicara akavuga ati uyu mwana w'umukobwa ni marigira rwose nge ndamuzi cyane kuko yaje akavuga ati niba ubwo bufasha bugomba gutangwa bwagomba ni mu butanga muramumurusha ari wamukoresheje rwose. Rayira maskini harya niwe wabisigobe yarabubashye kamera. hari ukuntu abantu erega hano urabona bano bantu usibye ko n'ubu tuba twabakoreye promotion ntako tutagize ariko ngewe nta kibazo ningukora promotion mu bibisha bazaze bakuyoboka ubwo abo bantu bazabumvisha ububibwe bazaze bakuyoboke nta kibazo cyane. uri kumva tuzahita tuzaba tureba level za abantu muri comment ariko hawa man ibaze ko ino bintu byawe nta nubwo nabisoma kuko biransekeje ariko wewe mutubabarire Claude ntazongere kwitwa pasiteri kuko nta mirimo myiza akora nagenda oya nashaka ajya abyita rone sibyo ngibyo ko Imana ijambo ry'Imana iravuga ngo mu minsi yakubwira ngo uyisuza na brosada kuri kamera uyisuza kunywa nako uyisuza kwibrosa ngo kugira ngo utwemeze ibyo bintu ni iby'ubunyacyaro turi mu mujyi nta n'umuntu ukeneye kumenya aho wibrosereje ahubwo twereke yuko ufite amafaranga yakigurira iyo brosada n'iyo Colgate ibyo ushobora no kujya muri karitsiye ukabyikopesha ukaza kutabwera bari kukwishyuza ngo waje kwemeza Brian ye winyemeza nge ndikirara nge umwana ukuriye ku muhanda nakuze ntoraguza utuntu twose natubonaga umukire yanciye mu maso umukire aca mu maso kuko nari imbobo nge nakuriye kuri iyi mihanda iyi ngiyi nyiraraho nkarara nyizengurukaho nkarara nyiraraho wowe uri kuza kunyereka utuntu tw'abana b'imyaka 10 uri umuntu w'umugabo ngo ufite urugo wararongoye ufite mariage ufite umugore ufite n'umwana ufite unyokobukwe businyokobukwe yari gukunda uri kwibrosereza imbere ya kamera agira ngo nago yaguhaye umugore w'ikigoryi gute umugore wawe nago uri gusebya nyokobukwe na sobukwe akakubona kuri kamera waje kwibrosa timu mbobo bumanike nyokobukwe akakubona uri kwibrosa ngo ni content nta nubwo ushobora kubaha aho wakuye umugore wawe nta nubwo ushobora kubaha nyokobukwe na sobukwe ngo ko baguhaye umugeni ugomba kugutunganyiriza ibyo bintu ukabikorera mu rugo ubu ndi kukubona umuntu wabwerabweranaga kamoto brosada na Colgate nkumva ndumiwe naba na Claude ashobora no kubishyira mu modoka inyuma Yesu rudatinya muri ha modoka y'inyuma Beri oya hanga bari no gusebya ahantu yasabye kabisa umugeni keretse nimba uriya mugeni abagabo bagenzi bawe uburi no gusebya abagabo bagenzi bawe ibaza umuntu w'umugabo mugenzi wawe ushaka kugutumira ukaza nka Juste akagutumira mu rugo rwe mwaje gusura umugore we na Juste akahita abona wazanye Colgate na brosada uri muri brosa mbere nk'ubu Juste wamusebeje tayari Juste niwe shuti yawe ejo Juste azatambuka aravuga ati do ntebera noneho wa mushuti wa Musigati yaje kwibrosereza mu ubusubeje ninkubwira ngo nta boxer wambara uzayizana wambarira imbere y'abantu nimvuga ngo wambara boxer icitse mu kibuno uzahita ugenda uyigure uze kuyambara kuri kamera kugira ngo twemeze mwaretse gushaka content zibasebya muzi ngo content yo kwiborosa we uri kugira ngo watwitse kumbiri muri isebya abantu bagucishijemo ijisho kare ngo urimo uraza ngo kubrosa Brian nge se ndi Colgate nge ndi umuntu mfite amaguru amaboko amaso ndagenda ntabwo nge ndi Colgate yakozwe n'umwana w'umuntu kugira ngo ajye ava mu rugo bibrosereza mu rugo ntabwo bibrosereza imbere ya kamera
ushaka kubishyira muri kamera ubitwereka ukiri mu rugo, ukiri muri dushe yo mu rugo, I- ukatwereka ugiye muri i- dushe, ukatwereka uri muri kwiborosa, dushe yo mu rugo se buriya wakoresha dushe yo buriya ugakoresha ukatwereka dushe yo mu nzu wahagurutse, kwa uretse kwa ukatwereka burashingira wahagurutse, hanze. nari bakajya kutwereka niyo yo hanze, nari bisi content, content, umva content. ariko byibura, ariko imbere ya kamera we yo disi baramenetse. Reka tujye tugirana inama rwose Ezekiyeli, nubwo turi gutera brage gutya twisekera, ariko Ezekiyeli uba wisebeje nawe ubwawe. Biriya bintu wari wabona Claude abikora? Wari wabona Claude yazanye brosada akibrosereza imbere y'abantu? Oya Claude ako kantu ntiyagakora. None se Nubwo ari ubwo Brian umusazi. niza nkavuga ngo Ezekiyeli ndabizi wambara box icitse mu kibuno, uzajya kugura boxa, uze nurangiza ubwire ngo Claude ngo fata video, hanyuma ukuremo imyenda yose wambara indi boxa tubirebe. Nimvuga ngo ntago wogosha isya, uzajya kugura jirete wogoshere imbere ya kamera tukubone, ngo kubera uri guhangana. Na reba ibintu uri gukora, wibuke ko ufite umuryango, ejo famiye yawe iri kubireba. Hari abantu bo kwa nyoko bukara, abantu kwa so bukara, abantu biwanyu bari bubirebe. Ni wowe useba, uri no gusebya umugore wawe.